Yanni Denny, Chisito Manfred. Chisito Manfred. Le Bobby! No! La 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 abakinnyi twakinyaga nabo byagiye nari muri Vitaro kuva igihumbi kimwe mirongo icyenda mirongo irindwi n'umunani cyagiye bitaga bata niyo ikipe natangiyemo ndi musore natangiye gukina na Malik ari Muvara ari Tindo yarafuye hari Katumba hari mu defenseur hari Muvara hari Kamurani hari Makambo hari Mutoka benshi baramuzi hari Chambara hari Simo Joel bakunda kwita Simo Joel kagufi me kari kafite detente mbo ekipe yari ikomeye cyane nyuma yaho ekipe yaje kuyindura izina yaje kuita Vitaro kubera politiki y'abarundi byaje kuzana politiki nyinshi bati ekipe igomba kuba ikinisha abarundi munani abanyamahanga batatu none wakinaga nk'umunyamahanga se cyangwa nk'umurundi oya nakinaga ngumu etranger usanzwe kongole zairwa kyagihe kama tufatana abanyamahanga batatu ariko byari bitugoye cyane kuko gukora liste byari byatugoye cyane hanyuma rero twibutse iyo periode ukina muri Vitaro n'uruhe rwego mwagezeho kuko hari igihe mwakinnye na Tornado Yaounde ariko yaje kubakuramwo mutsinda igitego kimwe i Burundi cyatsinzwe na Malik Jabir ibitego bibiri muza kubitsindwa mugeze muri Cameroon tubwire icyo gihe byabyifashe gute Romami kandi wari mu izamu bo cyagiye Vitaro yari ikomeye Vitaro yaje kuyinduka Vitaro kubera twari twamaze kutwara igikombe cya shampiyona y'u Burundi twasinda ama ekipe presque yose nyuma yawo abakinnyi twari dufite morale yo hejuru twari twamaze kuelimina ekipe ya Gor Mahia yo muri Kenya 3-0 bitatu kuri kimwe nyuma yaho twaje gukina na Tonere tuzakina na Tonere de Yaounde yo muri Cameroon ariko ririya ekipe gye ntabwo nari mfite kubera cyagiye nari mfite icyizere cyane mu bakinnyi banje abakinnyi bose twari dufite ishyaka morale niki determination totale abakinnyi sinzi bagirwa kugeza n'ubu hari Muvara harimo yari yaje Malik Mudei akaza Kamurani Shundu akaba Okoko Juma Bro Sale Alidi Toto Mure Toto Mulamba akaza na Kibunda Mutanzania abo bakinnyi sinshobora kuyibagirwa kabisa niyo liste twakoreshaga premier mita ya tubwire rero mwaje gukurwamo niyo kipe ahanini match return yabakozeho byagenze gute match return kuko match are byagenze neza kuri FFB urabona kukina umupira buriya arimo akantu kugwenge nako mu mutwe twe twari tufite icyizere ko twamaze kubasinda byarangiye hano mu Burundi ariko urabona bariya ni abantu bakuze bari bafite experience ikuteye ubwoba bakineza ama competition africaine za kane abandi bagiye za Coupe d'Afrique des Nations Junior kyagiye ba ebonge tu bakaba ma ba John Kep baba Oken ba mama Jean-Louis bari bavuye muri ekipe y'igihugu national team none Lyon des Etats none kugenda tufite kizera ko twabashingi iwacu il y a vraiment bien toutes les organisations mu mutwe toi que j'ai excès de confiance toi itaye
tukagenda gusa ngabani twamaze kufinda deja ariko bo bababaye bagiye bababaye cyane twageze hariya bakina umupira umenga n'abantu babaye bafenerwa mu mutwe bakinye umupira ntago ariwo bakinyishe hari bakinye hari i Burundi bahinduye system de jeu ukabona ko vraiment umuntu ari iwabo ari iwabo ni kwa kundi bakubwira yimbwa yiwe irafoka kandi iri mu muhanda urayikubita nibuye ikiruka kandi mu gipangu imeze sinzi ku ngifisi twibutse gato hari abakongomani benshi ukije barabazerwa bakinaga i Burundi iyo ugeranije n'abakinaga icyo gihe abumva wibuka kweri bakoze agatendo ntabo bagiye bakina muri za vitaro za fantastique za twibutse bamwe mu bakongomani uvuga uti abagiye bigaragaza muri ya championnat y'i Burundi ni bande uvuga uti bano bantu bubatse izina kimwe nk'uko mu Rwanda hano harimo abakongomani bamaze kubaka izina kandi bakinnye barigaragaza inanga tukumbushe twibutse icyo gihe bakinaga i Burundi baje ino babanje kubiriya gusa kwanza urabivuga inyuma yitwaga Baudouin Robiro kagufi kuki kakinaga mu mukura kaje imbere yanjye muri za 82 kuki kari gahanga cyane akaba witaga Katama yakinaga mu mukura nawe haza abasami me bitaga Semukanya yakinaga oya yari mu Nyarwanda karefu mubanyamahanga abaje shobora kuvuga Tindo Burongo yaje kyagiye na Muvara ariko ndago yasigaye ndago yatinze cyane mbo hari umurundi nawe yitwaga Ngezi yari umurundi yaje hano bamwaye bonye gihugu Ngezi muremure nibukaga kera yekanaga muri Jeka nari umwana ariko igihe naje mu Rwanda namusanze muri Pantere yantozaga Ngeze ni wakera cyane mbo kyagiye abanyamahanga benshi ndago bakundaga kuza mu Rwanda kubera ko ndamufite ubore bari bafite hano mu Rwanda twasuzuguraga basuzuguraga ngo ndafite ubore mu Rwanda bazi abazaga hano kenshi n'abanyarwanda abanyamahanga ndago ari benshi nibo bazaga mu Rwanda ya football icyo gihe rero niyo ubu ngubu tugeranije utubwiye ko bimeze ya kera niyo ubu ngubu mbo football ya kera urabona na ni football ku vraiment yari ifite ishaka igwiruka ya mbere mugomba kugenda kukina muti uyu munsi tugomba kufirira mu mukibuka determination kandi kera physique arimo physique ya itero gwoba ndabari physique ya nona urasanga ekipe bayishinga igitego ariko kukigombora ukasanga ni determination physique mba niyo bamanka gusa kandi bari bifite technique yo kukigombora football iyo musi ifite technique nyinshi okay ni vyiza football barakina neza technique ma ariko physique ma genda bona ko arimo changement iki cyacu ariko tubiye gato ko arabanyezamu nabonaga mu Rwanda habwo abanyezamu bari bakomeye cyane kuruta wenda abakinyi bavuga wese ba Baudouin bande abanyezamu kalite zabo ubonaga bameze gute cyagi ni inama wabagirira abo muri iki gihe aho usanga wowe ibyo wakoraga ntabyo tubona muri iki gihe ibyo wakoraga haba mu myitozo haba kuri match abo muri iki gihe wowe ugiranye n'abantu muri iki gihe kamem abanyezamu bogiwora muri za match baramera burabona abanyezamu bakera ibicyacu twakinaga ngewe nakopaga kunda kukurikira match za Intere cyane za Ngema Lomami André Ngema muri à la 66 minute Lomami André avait Intere FC sur un centre yakinaga match umwana ndareba ukuntu akinaga ngiye umwitozo yabo n'abakashama vola merci ndabona ko antirini bakora ni antirini ifite ubwoba sinshobora kubikora ni antirini fizike barasimbuka cyane
kandi kenshi bakoreshaga imipira ndabokobondawo bakoreshaga sistemu yo kwiruka cyange twatupike bashiramo no mu kigiye kandi entraînement ya kera kepere bamubija kusimbuka umugozi omwe 50 cm bakushira umugozi ugomba kusimbuka mubugi wa maguru yawe ndaza kufata kuya mugozi kumusabira gufasha mu mubire kutababara kyagyo igwaereza na avantage ya reflex nyuma mvujo urabonako igiye kyose kunda kusimbuka kazi hambura na maguru ndacho bimbwira simbabara sinkuriki simvunika kubera ya exercice nakoraga yimugozi kusimbuka umugozi burikiye kakukubita ikihuno hasi none ibanga shobora kubwira abanyeza mu bikigiye bagomba kwishyiramo mu mutwe abakocha babo bikigiye babakoresha imitozo cyane cyane y'imipira yo gutera myinshi mu izamu bashake umwe tamor yuko kora mu exercice le bal tir de loin tira 12 metres cyane cyane ama penalty ibyo bintu bibiri niyo bagomba kwiga umuzamu mwiza ni kumureba gute ku makufra na ku mapenalty ariko ibi umuzamu ngo genda kumachi ukagarara bashiramo kufra pardon kufra cyangwa mabara rerieni ukagenda intervention hari andagwa bashobora kubona ko uri umuzamu mwiza twibutse rero gatoya muri iki gihe cy'abana urubyiruko icyo uza kubasaba kugira ngo noneho wenda ibyo mwabi bakwigiraho nkawe wari umutoza wake wari umunyezamu mwiza muri Vitaro ugereranyije n'andi makipe utubwire niki basabwa bo ikintu cya mbere abanyezamu mugomba kuba discipline ikintu cya mbere n'abakinnyi muri rusange mbo ndusuzugure mukocha wawe ndusuzugura abagusimba mu myaka gomba kuba icyo wawe cyabo respect ikindi nimukunde amafaranga cyane ikintu cya mbere kora akazi kawe wereke ko uri capable y'ukuba muzamu y'ukufatira ekipe yawe bigiye kyose bakushakira nicyo ibanga nshobora kubabwira ubwiruko bw'ikigiye tukareka gato kubakinnyi bawe nta numwe nawe nyo munyezamu nka Romami nicyo watubwira ko wowe wabaye munyezamu bose bakaba bakina nk'imbere bamwe n'abatoza niki wayivugaho ntabwo nta numwe yigeze agusaba ko wamutoza kujya mu izamu nkuko wabikoraga Egaburi ari bushake b'umuntu Imana niyo yite biriya byose ariko mfite umwana wa nyuma itwa Elisa Romami uriya ndamwaye kizera n'ukundwa n'umwana afite imyaka 3 n'igice ariko akuntu umupira ibintu byose ari gukora ni ibintu by'umunyeza mu gusa ariko nanjye maze kubishiramo maze kumugurira ekipema hari gihe tugenda hanze ko yuwanje fite akajarde ngamanda mutere umupira rimwe na rimwe umwana arakurikira bya bintu by'abana ariko vraiment uriya zashiramo eforo yanjye yose abi exemplaire mu bana banje bose baba wungu umwe basasoke ngo muzamu nganje byashimishije cyane mu makipe ari no mu Rwanda ndetse n'izo wakiniye mu hanze nihe wiyumvamwo ukunza hano ni iyihe ikipe nakunze cyane hano mu Rwanda ko naje mu Rwanda nakinaga muri Panthere noire y'abasirikare n'ubu sigaye nkunda ya ekipe nyene y'abasirikare ni ya APR bakunda nge ekipe ya Vitalo y'u Burundi mbo Panthere ndagwe yakunaga kimwe na APR mu uyu munsi hari mu changement Panthere akinaga ni shaka na physique physique yari nyinshi cyane i Burundi ni Vitalo Kwisi ni Arsenal
Amakipe y'igihugu na yahe Brazil ewanaye 80%. None dusubiye mu bakinnyi 11 wumva wabanza mu kibuga abo mwakina icyo gihe utavuze mu bitaro gusa ahubwo urebye mpa ishusho y'abakinnyi 11 wabanza mu cyagiye cyanyu. Bo shiramu ku 11 Marike ku 7 Mudei. Ese uwanze imbere cyangwa uwanza mwizamu? Bo mwizamu njewe nyene. Nshobora kwishiramu njewe Romami Andre. Bo imbere yanje ku 5 shiramu Sale. Imbere yaho ku 4 shiramu Alidi yarafuye nyakugendera. Hakaba Juma Bro nayo cyagiye yarakomeye ku 3 niwe mubiritaro. Akaza wumure ntere stari François bo akaza numusimbura we Shabani Diu bamwitaga cyagihe na mundu atamuzi agati akaza Modera bo atake nshiramu indere bose baramuzi bo akaza ari aga Shundu nawe Shundu mu Rwanda bo akaza Malik kumoso akaza kubugyo Mudei naze Mudei Gustave nabandi basimbura ku atake shobora gushiramo nefu mwizamu natangiye liste de base abasimbuye abasimbura arimo ba Isidore ariyo bakigigo harimo n'umuri Prince Louis yitwaga Artemo Artemo yego bo arimo mu muzinga Jojo Biri dunia cyaje wapi yari hasi ya to twitwibutse gatoya mu bakinnyi wenda binahanga mu Rwanda muri ba Panthere Noire bakinanye nabo aba Rayon Sport nubwo bakinnyi sezuse zimwe hari abakinnyi wumva wibuka ndetse n'abandi baturukaga hanze baje na twibutse bamwe mu bakinnyi wumva wibuka icyo gihe Romami bo arimo Badru arimo François arimo Napoléon akaba Vita akaba Sabiti Sabiti Maître niyo na Rutiti Ajida abandi Miaka. Ndibuka kabisa ya. Asante sana. Nakushukuru sana. Comme Yusuf, comme également. On ne peut pas comprendre